Akanya se ngo nkuvugishe? Eh, wamvugisha, nta kibazo. Shashe rero, icyo nashaka kukubwira, ubushize igihe duheruka kubonana wanteye inda. I don't want peace. Hello? I want problems Oui. always. Hello? Ese ntabwo uri kunyumva? Ndi mu kazi gahita. Hello? Allo? Hello? Allo? Hello, hello? Chéri, ntabwo uri kunyumva? Basi ntabwo ndi kukumva. Ndi kukubwira, ubushize igihe duheruka kubonana wanteye inda. Hello? Hello? Ntabwo ndi Chéri. kukumva. Wa muhungu arankatira. Hello? Musi, reka ibya chéri mbivemo, ntabwo uri kunyumva? I want problems always. Ndi kukubwira, ubushize duheruka kubonana wanteye inda, ntabwo uri kunyumva? Ubundi igihe nakubwiriye gake. Ntabwo ndi kukumva. Ubundi se uri he? Ndi mu rugo. Eh, reka nze nkurebe noneho, ntaribi n'ubundi ndi muri karitsiye iwanyu, reka nze nkurebe. Telefone muri iki ntabwo mpari. Uri iwanyu, ndi kubibona ko ku gipangu cy'iwanyu hafunguye, ndaje nkurebe. Ibyo wigize ngo ntabwo uri kunyumva. Nkarifata agatera undi nda. Chéri, chéri, hangana ugumanga, mbabarira. Warumbwiye se kuri gukoresha telefone ahangaha uri ni he? Urumva, Aho uri ni muri Jibiji se? Njye nari ngiye kujya muri Jibiji gucuruza telefone hariya mu mujyi. Ibyo ntabwo Hangana. bindeba. None se ikibazo kiri hehe? Icyo nkubwiye cyo ni uko wanteye inda. Ibintu byo Wanteye inda kandi rero bikubwira ko ndi mu gihe cyanjye kampingi. None se Ndajya kubibwira mama. Si yagihe imvura igwa? Cyagihe imvura igwa ntabwo mbyibuka, gusa icyo nibuka cyo ni uko wanteye inda. Niba ari cyagihe imvura igwa, muri famille yacu ntabwo bijya dutera inda mu gihe cy'imvura, ntabwo bijya bishoboka. You don't have future here. You don't have None se niba wari uri mu bihe byawe, nanjye nabaza amatariki yanjye. Rega buriya abahungu natwe tugira ibihe byacu, natwe tubara amatariki nk'uko nawe urabaza amatariki ugasanga watwita. Aka kanya Nanjye ugiye ku matariki kunyihinduka, ku matariki yanjye ntabwo yari ayo gutera inda. Mva nkubwire. Iranda ntabwo ari Sinyiri iyanjye. ibintu bya chéri, bya be byaki. Wanteye inda kandi urayemera ku ngufu, noneho wanteye inda. Umva rero nanjye nkubwire, sinirwe nkubeshya, sinirwe nkugire ibiki n'ibiki. Ntabwo dutera inda mu gihe muri bino bihe by'ukwezi kwa gatanu cyangwa ku kwezi tujya dutera inda, dutera mu kwezi kwa cyenda. Natwe dusama mu kwa gatanu, noneho nibwo dusaba imvura iri kugwa. He, he. Urayemera ku ngufu. Ntabwo nyemera. Mama arahari se? Kuko barahari. Arahari mama wawe? Yego. Na papa we barahari? Barahari. Ga, va mu nzira. Ujya, ujya, ujya. Va mu nzira, njye kubibabwira ko wanteye inda, ariko bite byawe? Ujya, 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 ujya. Urayemera se? Ujya, ujya. Ubu uri kuyemera? Basi igice kimwe ashobora kuba ari uwanjye, ariko Ikihe ikibazo akaba gice ko atari ari wese? uwanjye. Ari wowe uko uteye Ubuze kose. burya umuntu urabona nabyara, ntitubeshye, nyireba ukuntu ndeshya, urabona nabyara cya rwose. Umwana ntabwo ari uwanjye. Nga va mu nzira, njye Umwana- va mu nzira. Umwana ntabwo ari uwanjye, basi ni uwanjye.